kumwe rero na Habonimana Karole ariko kuko ari bakuru ndaza kureka babibwire na Ntezimana Nepo ndetse na mama wacu Mere Gatayire Claire na abanyamuryango baje yarije bose nanjye nitwa Mazimpaka nduva bari bamvuze ariko icyo bahuriyeho cyangwa se impamvu baraha bamwe muri bo babiri Karoli na Claire bayoboye umuryango wacu wa JRG Claire akaba afite n'umwihariko by'uko ari mu bantu navuga ko batangiye JRG kuko ari mu batangiye ARG ariyo yaje kutubyara nubwo bakomeza ari bari umuntu bacu ba ARG ariko nibo batubyaye turi urubyaro rwabo rero ntatinze uyu munsi turaganira ku muganura cyangwa se ku kuganura ariko twibanda kuri JRG nk'umuryango umuganura w'amateka wenda twari guhamagara abakuze abashesha akanguhe ariko twifuje kwerekeza kuganura kuri JRG ku insanganyamatsiko cyangwa se ku mpamvu zo guhobera ubuzima ndagira ngo mbahe umwanya ndahera iburyo bwanjye ngira ngo na politiki y'igihugu cyacu irabitwemerera cyane turabanza umudamu ese Claire umuganura ese JRG yaganura nayo murakoze ndamushimiye muyobozi wacu ku ijambo mpaye kugira ngo ngire icyo mvuga ku kibazo mbajije ntaciye hirya no hino kuko JRG ari umuryango ikwiye kuganura rwose kandi tubimazemo iminsi JRG tugira umunsi w'umuganura kuva mu mwaka wa 2008 uyu munsi duhuye ku nshuro ya karindwi twizihiza umuganura wacu wenda ndagira ngo nibutse ko uyu munsi tubita umuganura ariko utandukanye n'umuganura w'ikinyarwanda kuko nk'uko byavuzwe nk'uko mumaze kubibona ku mashusho hariya twizihiza umuganura utari uw'umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi nubwo bidutunze twese ntabwo duhinga ariko dufite imirimo myinshi inyuranye tubamo idutunze kandi twishimira ibyo twagezeho ubwa mbere uyu muganura twawutekereje mu rwego rwo kugira ngo tujye duhura rimwe mu mwaka duhuza abanyamuryango bose abo twashakanye abo twibarutse n'inshuti zacu niwo munsi wonyine duhura mu mwaka kugira ngo ingeri zose z'abanyamuryango inshuti zacu n'abo tubana nabo bamenye ibyo duhoramo hari kenshi tubabwira ngo tugiye mu nama za famiye tugiye mu nama za komisiyo runaka tugiye mu nama za komite izi n'izi ariko bo tukabahura tugahura nabo mu bikorwa byo kwibuka ari ryo shingiro ari wo muzi w'umuryango wacu ariko tukagena n'ikindi gihe duhura kugira ngo twishimire ibyo twagezeho ari wo umuganura urakoze Claire turaza kugaruka n'ubundi tuganira
Hariya iburyo bwanje nanone dufite Dr Nepo num jeune muri famille yindi inkindi ziri muri babucura dufite ariko ese nkawe mu myaka yawe mu kigero cyawe ubuzima burakuryoheye urabuhobera Nepo n'umwarimu muri kaminuza mu ishami cyangwa se mu ishuri rya ry'ubuganga School of Medicine and Health Sciences cyangwa se CMHS akaba papa akaba ari umusore ukiri muto ariko ufite impamvu zo guhobera ubuzima wishimira kuganura ese umuganura ukubwiye iki ese hari ubutumwa waha bari umuna bawe bumva nabo nta mpamvu yo kuganura nk'umuryango wa Jereje cyangwa se bawumva kuko aje uteguye jeje uteguye ariko badafite fact badafite impamvu zisobanutse banasobanurira bagenzi babo murakoze president rakoze ku kibazo cyiza ambajije ariko nanone munyemerere kugira ngaruke kumuganura usanzwe hari benshi dukunze kumva ngo umuganura wabaye ariko ntabwo baba basobanukiwe neza umuganura icyo ari cyo umuganura wahozeho no mu muco nyarwanda aho abaturage bahuzaga umusaruro wabo wa mbere ari cyo twita Fast Fruit Festival kugira ngo bicare baganuze na babandi batagize ibyo beza ndetse ukaba n'umwanya wo kuzirikana umwami nka nyiri uburumbuke ubyo niko byahoze ariko kuri JIRG muri contexte ya JIRG ibyo dukora twebwe ntabwo ari umusaruro wo mu buhinzi nkuko mama Claire yabivuze twebwe no guserebra ubuzima nyuma ya genocide ntibyari byoroshye ku muntu yaba yumva ejo afite icyizere cy'ejo hazaza mu minsi ishize nigeze mbaza abana nk'ubu ngubu ubaza umwana ukamubaza ngo urumva ushaka kuba iki agahita akubwira direct akakubwira ati ndumva nshaka kuba umuganga ndumva nshaka kuba umuyobozi ndumva nshaka gukora iki ariko mwibuke imyaka ya nyuma ya genocide kuba rescapé ntabwo umuntu yashoboraga kukubaza ngo urumva uzava mu iki ngo ukibone ahubwo wageragezaga kubitekereza wumva wabonaga umwijima ukumva imbere yawe utabasha kwabona neza ariko uyu munsi bamwe ni abarimu abandi ni abaganga abandi bakora muri field zitandukanye ibyo ni ibintu byo kwishimira uyu munsi rero umuganura icyo umbwira nuko twishimira ibyo twagezeho ndetse tukishimira ubuzima dufite ubu tukishimira resilience nubwo yari igoye icyizere cyaragarutse tukishimira ko bamwe muri twe babonye akazi kandi hari umusanzu batanga ku gihugu mu gihe twabayeho igihugu kiduha buri kimwe cyose ariko uyu munsi wa none ubu natwe turi muri bamwe batanga umusanzu ku gihugu ibyo rero nibyo kwishimira bamwe barashyingiwe ibyo nabyo ni ibindi byo kwishimira icyo umuganura umbwira nicyo ariko nanone munyemerere ngarukeho kuri bagenzi banjye twarokotse genocide turi bake turi bato ntabwo byari byoroshye ni ukuvuga ngo muri psychology hari icyo bita psychosexual stages muri zo psychosexual stages harimo kuba umwana w'umuhungu akura akunda nyina umukobwa agakura akunda se ariko kuri twebwe twabashije kurokoka genocide dufite ya myaka mito ntabwo twagize amahirwe yo gukura dukunda ba mama cyangwa se abandi bakure bakunda ba se ibyo rero byagiye bituma hari ibikomere buri psychologique tugenda dukurana ariko turishimira ko twabonye imiryango ya za JIRG mba muri famille nkindi babibabwiye iyo turi mu gitaramo nta rungu wataramanye n'inkindi nta rungu wumva iyo tuvuye mu gitaramo uba wifuza cyangwa se wibaza ngo ikindi gitaramo kizaba ryari
ukumva biragukumbuza kuba uri kumwe n'abavandimwe ku buryo ubwo bwigunge bushira murakoze arakoze docteur Nepo hirya hahera hari ari Karore habona imana ubundi zina rye ni Prezo dukunze kumwita gutya Karori n'umuntu uhora mu muganura ahora aseka ahora yishimye ahora na morali ahantu hose ari haba hari urugwiro ariko iyo kuganirije amateka ye usanga nta mpamvu y'icyo gitwenge mu busanzwe usanga hari impamvu nyinshi atakabaye afite icyo gitwenge ariko aragifite kugera ubwo aba perezida kugera ubwo yubaka urugo akabyara nagira ngo aho ngaho Karo ni gute bigenza ubihuza no kuganura ubunaganiriza abantu baraha umuganura ko mbono ba mu muganura we buri munsi ubigenza ute nyako wa perezida wanje nagira ngo mbanze nkuramutse hanyuma dukomeze n'icyo gitwenge mbajije ikibazo kireba buri muntu wese hano kubera yuko ntago tuzahora dukunje umunya hano ku gahanga hari abantu benshi bahafite imirongo ibiri cyangwa itatu bitewe n'ubuzima babamo iyo minya bayita sergeant cyangwa staff sergeant bitewe n'ukubayeho mu rwego rero rwo gukora kugira ngo nabe promoted byibura uve kuri za sergeant ube ofisiye bisaba ko uhora umwenyura uhora useka ukababara ukagira igihe cyo kubabara ariko ukamenya yuko n'ubuzima buhari mbashimiye rero iyi ntego iyi ntero iri inyuma yacu ivuga ngo hobere ubuzima kubera ko ubundi niyo ntego ku muntu wese warokotse umuntu warokotse genocide ubundi navuga yuko nta kindi kintu kibi kiruta genocide dutegereje imbere yacu ubundi iyo niyo mu gifaransa ni principe twakagombye kugenderaho kuba nararokotse genocide ikaba itarantwaye nta kindi kintu ntekereza kibi catastrophe ishobora kuzabaho ishobora kuzagwa muri accident ishobora kuzarwara kanseri kuko iratwugarije kandi iri hose nshobora kuzagira ikindi kibazo cyari cyo cyose rero kugira ngo umuntu ahore muri uwo munezero hari ibyo agomba kwigomwa akigiza ku ruhande agatekereza yuko kubaho ari ingenzi njya muri ubuyobozi bw'uyu muryango je yahereje bwa mbere najya mubwire ko nari mfite ubwoba ubwoba butekereza ku bantu bangana nk'amwe ubwoba bwo kuyobora umubyeyi nka Mugesera murebe namwe n'umukambwe mu bakambwe dufite ariko kwitwa ko mu bantu uri kumwe nawe nawe arimo byari ibintu rero bingoye gutekereza yuko generasiyo yanjye ishobora guhura na generasiyo yindi iri imbere yayo icyo kibazo kirangana n'icyo barumuna bacu uyu munsi bari mu nkindi bibaza kuba babona Claire Gatayire winjiye mu muryango muri 1996 ibyo byose rero maze kubibona naravuze ngo ubwo rero mfashe izi nshingano ntabwo nkiri Karori wundi warusanzwe reka nigomwe bimwe bituma ntekereza ko hari igihe cyo kwishima hari igihe cyo kunezerwa ariko hari n'igihe cyo gutekereza abandi numbona rero muri ibyo bitaramuvuga ukabona nishimye akenshi nuko mba nshimishijwe namwe mwebwe muri aha ngaha nshimishwa nuko tutazimye burundu tukaba turiho nshimishwa nuko umuryango by'umwihariko wa Ruhigira wambyaye washibutse nabonye abahungu n'abakobwa barimo kwikinagura ahangaha harimo nabo kwa Ruhigira icyo ubwacyo
icyo ngicyo ni insinzi kuguhobera ubuzima rero Karori azakomeza abe Karori ndetse ntekereza ko nejo ubundi bizakomeza bizamuke ikindi wenda kuko utarumbajije impamvu tuganura bagenzi banjye bavuze ariko reka mbabwire yuko impamvu tuganura ni uyu munezero nyine mu gihe kingana n'umwaka wose ubu mwaka utaho tuzongera duhure mu kindi gihe nk'iki abari ingarago tuzaba dufitemo abubatsi ngo kandi ubwo tuzaba turimo kugana mu kongera kwaguka kwa wa muryango ibyo rero biri mu byo tugomba kumurika tukamurikira umuryango wacu JRG ibyo twagezeho umuganura wa JRG no kumurika ibyo twagezeho ni byinshi uyu munsi ndizera yuko nkuko dusanzwe tubikora turi buze no kuranga abarangwa ubwa mbere ndetse n'abarangwa ubwa nyuma dusanzwe tubikora uyu munsi ingaragu zifuza kubisohokamo ziraza imbere yacu tuzishyigikire ikindi hari impamyabushobozi zisumbuye kuzo twari dufite ziba zamaze kuboneka njyewe ubwo duherukana ndagira ngo mbabwire ko nari muri sansi ariko uyu munsi tuvugana yego ntabwo ndambara ikanzu yabugenewe ariko ubu mfite masters ndimo gukabakaba mu maso yanjye ubwo duherukana nari officer ni uko umukozi wo ku rwego rwa mwayene mu kinyarwanda umukozi wa mwayene utari umutekinisiye wo hasi ariko mu rwego nanone rwa technique ariko uyu munsi mfite poste ya specialist ubu ahangaha dufite ba DG n'aba deputy DG dufite aba officier militaire baraba sergent dufite aba senior officers baraba officer dufite aba député bahoze ari ba gitif dufite ba PS muri za ministere bahoze ari abantu ba DG ariko sibyo gusa dufite n'aba padiri bahoze mu nyakibande dufite n'aba pasteur bavuye nanone ku rwego rwa diakoni haleluya ibyo byose ni ishingiro nyamukuru ryo kugaragaza ko iyi JRG idadiye koko muraza kubona abana bavutse muraza kubona uruhongore rura muzizihirwa ndabarahiye urakoze president arakoze Karori hari ikintu mukunze kugarukaho mwese ngo ndagenda mbaha minota ibiri mu gikomozeho nanone n'umwavuze ku rugendo muri rusange hari ijambo yiswe kwigomwa kugira icyo umuntu yigomwa ari ryo Karori avuzeho hari n'ikindi ngira ngo nepo akivuze cyitwa inzozi kugira dreams yabivuze neza aravuga ngo hari igihe nko muri 95 iyo mbaza ngo uzaba iki urifuza kuzaba iki 96 sinzi ko nari kuguha igisubizo sinzi ko no gutinyuka kukimbaza umukuru wenda warundi hafi mama Olivier twarabanaga ahantu muri iyo myaka sinzi ko ari gutinyuka kumbaza ngo uzaba iki niya bitinyuka nanjye sinzi ko nari kubona igisubizo nepo rero yavuze ati ubabaza umwana iminota ibiri akabaguha igisubizo nuko hari ibintu by'ibanze biba byakemutse abana bacu babasha kugira inzozi nagira ngo rero abatumirwa bacu batubwire guhuza icyo kintu kuba inzozi zihari ariko na culture yo kwigomwa umuco wo kugira icyo umuntu ahara areka kugira ngo ubwizo nzozi abasha kuzigira azazigereho se message twaha barumuna bacu natwe twiha ubwacu mu kugira ngo uzabone icyo uganura ubitegereza ute mbere yo kugera ku munsi w'umuganura reka mhere ku murongo dukomoze kuri izo nzozi ariko tunavuga yaba experience yawe bwite yaba isomo utanga muri gahunda yo kwigomwa kugira ngo twe kudamarara kugira ngo haracyari kare kugira ngo tugire umuganura mwiza ahera kuri Claire murakoze cyane
icyo nabivugaho nuko ikintu cyose umuntu agira ngo azagereho abanza kugitekereza akagikorera gahunda akegeranya ibikenewe byaba bidahari akabishaka kubera ko rero ubuzima buhari tubufite ubu noneho twabasha kuvuga ngo turifuza kugera kuri iki niki icyo twifuza kugeraho ntabwo bucya mu gitondo ngo tugikore barumuna bacu mwumvireho ushaka kuzaba muganga agomba gukorera amanota azamuhesha buruse uwifuza kubaka inzu arashaka amafaranga uwifuza kwiga amashuri ahambaye iburayi cyangwa muri Amerika ntabwo abyuka uyu munsi ngo agiye ibintu byose birategurwa intambwe ku ntambwe kuko icy'ingenzi gihari rero ari cyo buzima ari iryo bango ry'ibanze mu mibereho yacu ubu ngubu twavuga ngo ijuru rizaba ari ryo mupaka let the sky be the limit nta rwitwazo dufite kuko ubuzima tubufite kuko umutekano tubufite dukesha igihugu cyacu ntacyo tutageraho ariko ntituzabyuka ejo cyangwa ejo bundi ngo tubigereho biradusaba gukora igenamigambi ry'igihe gito giciriritse n'igihe kirekire igihe cyose tukiha intego kandi tukiha n'ibipimo sinzi niba byumvikana hari ariko hari ibintu bidufasha kuvuga ngo niba nshaka kugera kuri iki reka mpere kuri iki ejo reka nongere ntambwe nzagere kuri kiriya na kiriya nzakigeraho ndumva nagarukira aho ngaho nitugire gahunda dutegure ejo hacu heza nta kizatubuza kubigeraho murakoze murakoze hari ikibazo ngira ngo ngarukeho twabajijwe ni ikibazo cyerekeranye n'izo nzozi ariko nagisubiza ntagiye kure ndetse ntanze n'urugero rwa hafi aha kuko hari benshi wenda nimbivuga bumva bisekeje bagaseka ariko hari n'abakuramo ubutumwa umukuru w'igihugu aherutse kuvuga ku bintu bya hayitebu ibyo mwese mwarabyumvise kujya mu nama ukibaza ati nzicara hariya gute ibyo rero nanjye impamvu mbivuze uyu munsi nicaye hano kuri high table ntabwo nigeze mbitekereza ariko icyo ngira ngo ngarukeho ni iki buriya bagiye kunshyira hano nuko hari icyizere bambonagamo icyo rero yavugaga biraharanirwa ntabwo ejo cyangwa ejo bundi ushobora kuvuga ngo ese najya hariya kuri high table gute ariko mu buryo bworoshye ni ukuvuga ngo abantu benshi ikibazo dufite umuntu ararota akavuga ati ndashaka kugera hariya ariko ntashushanye uburyo ashobora kuhagera ugasanga arimo aravuga ngo nzaba deje runaka ariko ugasanga nta kintu asasiyeho ntiyibaze ngo se nzahagera gute ibyo byose rero nk'urubyiruko cyangwa n'abandi bakuze iyo umuntu avuze ngo mfite vision yo kugera hariya cyangwa se ukaba ufite inzozi zo kugera hariya
wakagombye kuba ufite n'ikindi kibazo cyo kuvuga ngo ese nzahagera gute. Icyo rero nicyo kibazo tugifite, niyo mpamvu hazamo za surprise nyinshi ugasanga ntabwo uhageze. Ariko wibajije cya kibazo ngo ese nzahagera gute, ubasha kubona challenge ukareba uburyo ushobora kuzihandoringa, hanyuma ku buryo kugera ha hantu biba bikoroheye. Ndumva rero kumuganura ibyo nibyo twakagombye kwishimira, ibyo twagezeho. Nanjye hari ibintu byinshi ngifite byo kugeraho, ariko ikintu cya mbere ni ubuvandimwe, kugira ngo tugere kure hashoboka, dutahirize umugozi umwe, twese tuzagera kure. Ariko nihazamo umwiryane, hakazamo amacakubiri cyangwa se kwihugiraho, ntiduhurize hamwe, sinzi neza ku mwaka utaha twaba dufite byinshi twishimira twagezeho. Icya mbere ni ubumwe. Murakoze, mukomeze kugira umuganura mwiza. Murakoze. Ibibazo byari bibiri, kimwe ni ikijyanye n'inzozi, ikindi ni icyo kwigomwa. Ndatinda cyane nanone ku nzozi, nubwo dufite umwanya muto ubundi twakarambuye, ariko ntabwo turi buze gutinda. Kugira ngo umuntu agere ku nzozi bisaba ko bafite igenamigambi rihamye, igenamigambi ry'igihe kirekire kandi plan strategique. Hanyuma muri plan strategique ukaza kuyikataguramo uduce tw'ingenzi, nkuko moderateur yamaze kubivuga muri 95 ntabwo yibazaga ngo nzaba iki, nzakora iki, ndifuza kugera kuki. Ariko hagati ya 95 n'2000 tumaze kubona ko tutagipfuye, wakagombye guhita utekereza ukavuga ngo nindangiza amashuri yisumbuye nzajya muri kaminuza, kandi nziga iki? Ntabwo ari kujya muri kaminuza gusa, iyo ni ya plan strategique. Objectif iri hirya iriya, aho icyo uzakora umaze gusohoka muri universite. Rero ikibazo twahuye nacyo twe abenshi twize universite gusa kugira ngo twige, ndabeshya? Hari abantu bagize amahirwe yo kubona universite gusa, tujya kwiga kubera ko dukeneye kongera ubumenyi, kuko twari dufite n'umujinya uvuga ngo ababyeyi bacu batize ngomba kujya kwiga. Bamwe tujya kwiga mege na hege na ki bizatujyana bikatujyana ahandi hantu tudafite igikorwa nyirizina tuzajyaho. So rero inzozi ni plan strategique. Urugero rworoshye, bagatari bo barabizi, hari igihe twigeze guhurira muri Sport View i Remera, nabwo ngaruka kuri iki kintu ndababwira ngo njyewe mfite inzozi zo kuzagura imodoka ifite plaque ya RAD. Barabyibuka, icyo gihe nagendaga kuri moto yitwa TF ya leta y'akarere ka Kicukiro, nahembwaga 130,000. Ariko nkumva mfite inzozi byanga bikunda ko mu myaka itanu nzaba mfite imodoka yitwa RAD, hirya hari inyuguti ya D. Noneho ndangije ndanavuga ngo ibyo byose umuntu abipanga avuga ngo n'ubuzi ndayica umujyi, nimbura RAD nzagura RAC. Ibyo murabyumva? So ubwo rero hatangiye saving ku 130,000 ngomba kwishyura inzu 180,000, kandi mfite umugore n'abana n'umwana, icyo gihe yari umugore n'umwana. So, ni ukuvuga guplanifia ni ikintu cy'ibanze ukabitekereza. Urundi rugero rwa kabiri, ubu nkora mu kigo cy'amashanyarazi. Ikigo cy'amashanyarazi namaze gusobanukirwa neza n'icyo bita plan strategique. Hari ikintu cyitwa planning, dufite direction ya planning y'amashanyarazi, tukagira direction yitwa generation, tukagira na direction yitwa distribution cyangwa se transmission. Ibi bintu uko ari bitatu ni ingenzi kugira ngo uvuge ko inzozi zawe uzazigeraho. You just plan. Numara guplaninga hakarori by'umwihariko, mu mwaka w'2003 nabaye umurokore muri 2002, 2003 ntangira kuba umurokore ujya mu cyumba. Noneho mbwira Imana ngo ndifuza ko unyobora, kuko ngiye natangiye ibyo bitwa plan strategique kera. Imyaka itanu yanjye y'imbere hari iki?
So rero muri 2013 napanze ko nzarongora kandi nkarongora muri 2012 ku itariki 11 z'ukwezi kwa 8. Urumva ngiye Imana ni dore nguhaye igikorwa iki kinyoboremo, ariko icyo nshima nuko nakomeje kugenda ntekereza kugeza ubwo mbona n'umukunzi kandi nkabona tugomba kubana byanga bikunda. Bigeze muri 2010 numva ndikwije ndamurongora. Nari mfite inzozi zo gukora ubukwe kandi nabigeze ibyo rero ni ngombwa. So icyo kwigomwa cyo nari nkigarutseho iriya planning yose ituma hari ibyo wigomwa ukavuga ngo nahembwaga 100,000 reka mbika 10 kugira ngo iri 10 nzaribonemo minerivare ya kaminuza cyangwa ya secondaire y'umwana wanjye. Aba bana bacu bose barimo gutamba hano dufite ikibazo cya minerivare irimo kuzamuka buri gihembwe. Aha hari ikintu dufite muri planning kijyanye no kugira ngo umwana wacu atazajya kwiga hari hasi imayunzwe ikizibere ko ari kuri Saint Joseph ariko barazamuye nzamukurayo mujyane kumena rugamba muri Ecole d'O. Birakenewe rero yuko dutekereza kandi ukigomwa kuri buri kintu. Murakoze. Barakoze. Tuganisha ku musozo kubera iminota itari myinshi twavuze mu by'ukuri umuganura tuvuga n'ubuzima ku rwego individuel cyangwa se ku giti cy'umuntu, ariko dufite umuryango witwa GRG nawo ni umuryango nyine. Dufite amafamiye, dufite ababyeyi papa na mama ndetse n'abana. Hari igihe uyu munsi utaba ufite icyo uganura, ariko icyiza ni uko umuganura n'ingaruka mwaka. Ni ukuvuga ngo hari famiye yaba yacika uyu munsi ariko igahiga kuzaganura no kugira ikituganuza ubutaha. Ndagira ngo tugaruke aho ngaho nk'imiryango yacu ya GRG. Ese umuryango ushobora guhiga nawo nk'uko Karori wahigaga, nk'uko Nepo wahize cyangwa se Claire? Abantu hamwe bishyize hamwe bashobora kuvuga bati nanjye famiye yanjye izaba ifite ubwo wenda ni RAT cyangwa se E, bivanye n'uko mu bipanga tuzaba dufite isambu, tuzaba dufite. Birashoboka ko umuryango bikava ku rwego individuelle abantu bagaba bahiga icyarimwe? Birashoboka cyane. Mbere na mbere ndagira ngo mumfashe dushimire famiye zitabiriye ku bwinshi. Hari raporo twabonye nk'ababyeyi b'amafamiye badusohera urutonde rw'abantu bazitabira uyu muganura. Tubona famiye zitabiriye 100% mu banyamuryango babo na 98%. Abo bantu nimubaha amashyi. Ubwo bwitabire bwabo bumvise iki kiganiro, icyo bagiye gukora, bagiye gukora planning. Ni ukuvuga ngo bagiye gutegura imyaka 5 iri imbere. Nibarangiza bihe intego iriya RAT izaba ari kamyo ya Fuso cyangwa izaba ari rukururana igi Mombasa. Kuko n'abantu 20-30 kandi bishyize hamwe. No objectif buri muntu wese ashyiraho. By'umwihariko nanjye ndi umubyeyi, iyo turi hano wenda twaje turi 15 twe ntago twabaye 30 nkuko byakabaye, ni umwanya mwiza noneho gutekereza tukavuga ngo turagaruka ku isoko dute. Kuko iyi GRG mwireba muri ariya magambo yayo mwinatekereza ko ari association. GRG ni igitekerezo, igitekerezo kandi ni njyewe nawe perezida. Ejo bundi uzajya kubona ubone urangije manda duhangayitswe no kubona umuntu gusimbura mu bantu bangana batyo. Ukozeho wese ati rakada kwigoma rakada nta mwanya nabibonere. Ibyo bintu byose uko bingana bikomoka muri famiye tubamo. Ubu Nepo wicaye aha ni umukandida mwiza ku mwanya wa perezida, kuko abantu bose bicaye aha n'abaperezida byibura. Ubwo umuryango watekereje ngo hari icyo afite muri we, muri wa mwanya we ashobora kuzigoma muri planning ndetse no gutekereza ko tuzaganura ejo byanga bikunda. Perezida umwaka uta muzibuke mpumpa umwanya nicaye hari singoma ko muzangana hano mbabwira icyo tuganura muri famiye impangaza. Murakoze. Murakoze. Reka mbaze Claire
kubijyanye no kuganura cyangwa se kugira igenamigambi nituvuga igenamigambi twe kujya wenda mu buryo kuri professionnel ariko guhiga tubyita umuhigo nk'umuryango runaka wa JRG kuba wavuga uti sinzongera kugaruka mu muganura ntafite umuhigo afite icyo nagezeho umwanya ni wawe murakoze cyane reka mbwire abanyamuryango ngo JRG ni igiti cy'inganzamarumbo twireba ubwacu ariko twibuke ko hari n'abantu bandi baduhanze amaso murabizi simbi batoza guhiga rero si ngombwa ngo duhiga ibintu binini cyane reka tunahera buri wese agende ave hano yamenye abantu batatu ataraziranye nabo kandi turahari twese imiryango yose irahari ntidusanzwe tuziranye twese n'ababigerageje ntiturabasha kubigeraho rero ntuve hano byibura utamenye abantu batatu bava muri mu miryango itandukanye ni ukuvuga muri famiye zitandukanye icyo ni kimwe icya kabiri nari mvuze ni uko hari benshi batureba hari henshi twinjira abandi batabasha kwinjira mu byo utekereza jya wibuka na wa wundi wo ku musozi ahantu runaka uzi cyangwa wumvise mu byo utekereza nawe mwibuke kuko umuryango wacu mu by'ukuri igitekerezo cyari ugukomeza ubuvugizi kuvuganira abacitse ku icumu bari mu ngeri zitandukanye murabazi benshi ntabwo mbibatoza kandi ni ukuri ndabashimira kuko muri iyi myaka yose ishize urugendo twakoranye ni rurerure hari aho tugeze ariko hari n'aho twifuza kugera mu igenamigambi ryacu rero n'abo bavandimwe tujye tubibuka sinzi impamvu numva igihe cyose mbonye umwanya ntareka kuvuga icyo kintu kuko niba hari aho hari intambwe twebwe twabashije kugeraho ariko hari abandi bari inyuma ndetse kenshi baba batekereza ko jenoside itaranarangira abo bantu ntitukabibagirwe kuko kuzamuka twenyine hari abandi dusize inyuma tudahereje akaboko kwaba ari uguhemuka sinzi n'umuhigo twazacyura twazabwira raporo twazatanga uko yabimeze murakoze nicyo nagira ngo mbivugeho arakoze Claire reka duhe Dr. Nepo mwanya Nepo nabonye mu nkindi mubyina murizihirwa mufite ibihe byiza numvise bavuga ko mufata n'umwanya wo kuganira ntabwo ari byo numvise bishya ni ibisanzwe imiryango yose ikora ariko kuko uri hano uri mu nkindi twanazibonye twajya ngo dusangize kuri iyo moma ya reflexion mujya mugira nk'abantu musa nk'aho muri generation imwe iri hagati ya ARG na JRG muri kugendamo abakuru uko duteranye tugira abo bita abasupapa cyangwa se abasumama niko tubyita hahandi duhereza buri mwana wese inshingano tukamuhereza ati ku kwezi kose ni ukwawe uku nguku niko uzayobora
bibiliya ikintu bifasha bifasha kugira ngo buri muntu wese muri famille abe responsable iyo ni basic needs uba wubatse yumaze kubaka ubushobozi bwa buri munyamuryango igikurikiraho niki nizangamba bavugaga no kwicara tukavuga ngo uyu mwaka turashaka kugera kubihe bintu tukicara hariya tukavuga ngo ikiri priorité niki icya kabiri niki cya gatatu niki ibyo ngibyo tukagenda tubiho murongo ariko nanone icyo nagiraga ngo nsabe JRG dufite ababyeyi harama nama mukora buriya bizaba byiza yo komite ya JRG isetting the action plan zama famille ikaziha imirongo ngenderwaho guideline yabivuze president ndi umuganga ariko nyuma yo kwita ku barwayi ndi numwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ishami ryigisha abaganga iyo ndebye abantu benshi babona nk'abanyeshuri icyo gihe umunyeshuri kugira ngo umworohereze umuha guideline icyo gihe rero komite nigira gutya igasettinga guideline bitewe n'intego z'umuryango wacu bizatuma famille imenye icyerekezo cya JRG hanyuma bitabuje kwishobora guhiga ibikorwa byayo bidatandukiriye intego zacu wenda bitari muri zangamba ariko ifite umurongo ngenderwaho icyo kintu rwose abashinzwe amafamiye bazagitekerezeho ku buryo none nk'iki gihe cy'umuganura mbere y'icyumweru uko umuganuruba hajya habaho evaluation ya za action plan y'amafamiye tukareba se ibi bintu byagezweho naho ubundi mu nkindiho turatarama bigatinda ikintu cya mbere twimiriza imbere mbere y'ibindi byose ni igitaramo kugira ngo buri wese yirekure cya gitaramo cyari cyarazimye mu miryango iwacu tujye kugira ngo tugere kuri level yo kwiyumva ko mama ari mama papa ari papa mushiki wawe ari mushiki wawe ibyo byose iyo mumaze kubyubaka na zangamba yo muzishyizeho kuzuzuza biroro ikintu nababwiraho nk'ubuhamya nuko nka communication njya mbona amafamiye amwe namwe agira igitaramo yajya guhura bagahura ari nk'abantu batanu kandi ari abantu mirongo itatu ariko twebwe mu nkindi kubera ibyo bintu twabyubatse ntabwo umubyeyi yajya ahamagara umwana kubera ko tuba dufite iyo connection yari igitaramo mpamagara babiri ati tugende n'undi agahamagara batatu tugende tukaza kwahurira turi abantu benshi nta munsi n'umwe nabona igitaramo cy'inkindi kitabiriwe n'abantu bari munsi ya mirongo itatu na batanu ibyo rero n'abandi nibubaka ubushobozi mu mafamiye yabo abantu bose bakaba responsable za ngamba turi kuvuga bizagerwaho murakoze yarakoze nepo ndirinda kugira ibisobanuro ntanga kuko hano naje nka nk'umoderateur ku okay ndagarutse harimo ibi byinshi bihari biri mu babyeyi bwo n'ababyeyi bageze mu bana ariko kuko uyu munsi atari umunsi w'ikiganiro cyacu ndagira ngo dutange umwanya nange uvuga ngo wa nyuma ariko n'uwa nyuma hano gusa kuko turacyari kumwe turizihiza umuganura w'umuryango JRG ariko haracyari inzitizi nyinshi nk'uko mwabivuze haracyakenewe ubujyanama bwinshi haracyari ibiduhiga ibyinshi ariko JRG si umuryango nk'uko natangiye mbivuga uri wonyine mu gihugu hari abandi banyarwanda hari abandi batari bamambure bacu turi muri sosiyete idusaba ibintu bisabwa abandi bose ndatanga urugero nta kazi nta soko ry'akazi ku baresikape rihari hari isoko ry'akazi ku bantu kuri competition ibisabwa ku rwego rwo guhangana cyangwa se guhigana hanze ni bimwe badatennye consideration muri ibyo nabyo bisaba bakiri kwiga nabyo bisabwa ugiye gushinga urugo ndagira ngo dusoza mutubwire aho ngaho ese mubona JRG igize ku rwego rwo kujya ku isoko nimvuga isoko nimwumve guhaha gusa ariko akazi ishuri
mugushaka se tuzakomeza tuvuge ngo twararokotse twebwe ni murebe ukuntu mwagabanye ibipimo kugira ngo tubashe guhaha kugira ngo tubashe kubona akazi turi umuryango w'abantu bakuriye mu bibazo mubona igihe cyari cyagera cyangwa se twarasigaye inyuma cyangwa se dukwiriye gushyiramo izindi imbaraga z'umwihariko zo gukomeza gusaba favor niba ariko nayita cyangwa mubona tumaze gukomera ku buryo ahubwo utabasha kujya kuri urwo rwego ari we uburi gusigara inyuma iki kibazo cyanjye kiragoye nanjye ndi kubyiyumvamo ariko naho ngaho nshaka twaganura ku rwego rw'umuganura nk'abantu bamaze gukura turakomeza dusabe feva ahantu hose niba tugiye ahantu turi babana bagowe cyangwa se dukuriye kuba turi ku rwego nyuma y'imyaka 24 igiye kuza nk'abandi ndagira ngo mukomoze aho tuganisha no kumusozo yakoze byaba binatangaje turamutse dufite umuntu utekereza ko tukiri muri cyiciro cya vulnerability twitwa ko dufite icyiciro cya mbere cyangwa cya kabiri cya kaminuza tukaba tugeze no ku rwego ubundi umuntu wese warangije kaminuza aba afite ibyibanze bimugira umuntu utekereza cyane kandi ukora cyane nyakuba president igihe namaze mu buyobozi abantu benshi bari bazi yuko turi abantu batishoboye babatishoboye ariko abafatanyabikorwa bacu bo bari batuzi neza akagira cyo akagura ati kusha ubuje kunsaba amafaranga 200,000 ufite Freddy uyobora Aegis Trust Freddy ayobora Afrika yose uje kunsaba amafaranga ufite Olivier Camarade uyobora Chic dufite abantu dufite imbaraga dufite ubwenge ikibazo dufite gusa nicyo ne pere arimo kuvuga nukuba abantu benshi turi kumwe hari abantu baje kugira ngo basabe jeherije ubufasha donc turacyari muri ya mood ya vulnerability twebwe buri kwezi dutegetswe ntabwo ari dusabwe dutegetswe gutanga amafaranga 200,000 kuri buri munyamuryango byo kuza kunganira ibikorwa by'umuryango ariko ndagira ngo mbabwire nk'ubu bababwije ukuri ahantu uyu mugano uruvuye kuba tuwijishije mu kwezi kwa mbere ntabwo ari ngombwa ko tubishyira ku karubanda ariko hari abantu batumva impamvu y'200,000 utumva 2024 mu kwezi mu mwaka kandi mukanya Arsenal nijya gukina na Manchester United uri buze gushaka umuntu musangira Heineken byibura 8 z'5,500 5,500 imwe ubwo ntavuze akaburushete ntabwo iki kintu ntabwo twacyumva rero rwose mbakurira inzira ku murima nta vulnerability iri muri JRG nta nubwo JRG izigera itera imbere ntabwo izigera itera imbere dutekereza kuri abo bantu bari vulnerable ikindi twebe twari twarasabye ngo ibaruwa zisaba tuzihagarike noneho ubundi tubeho muri ubwo buryo nitubura umuganura muri 2017 wowe ujye ubuze icyo wakoze umuganura ntiwabaye kubera yuko umubyeyi Gatere Jide tutamugezeho twamutumiye gusa so, bavandimwe uyu muryango urakomeye cyane wakagombye kuba ufite miliyari na miliyari twakagombye kuba dufite ikigega cy'ishoramari turi kumwe twakagombye kuba dufite ishuri rya kaminuza cyangwa se rya secondaire byatunanira tukica umujyi tugashyiraho materineri reba abo bana bacu ukuntu bangana ibi bintu byose mvuga ndagira ngo mbabwire yuko twese nidutekereza ibintu kimwe tuzajya mu mujyi umwe icyo nasaba cya nyuma nepo na famiye nkindi n'izindi famiye mushyushye neza mukomeze mushyushye kuko natwe twarashyushye urumva famiye nkuru ziri hano famiye 2003, 2004, 2005, 2008 où êtes-vous c'est pas ici hano hari abari committed abafite cause ushatse guhagurutsa abantu hano binjiye mu muryango
mbere ya 2010 wabona iyi sare reka twigirire ibanga kuko turi bakuru ndabasabye mukomeze mushyushye noneho natwe mudushyushye ndakunze Martine Marti hari cyo wavuze muri documentaire twabonye uvuze ngo isheja twigeze kubaho turigendera turangije turavuga ngo ibi bintu ntibikwiye none twaragarutse n'ubu ndacyabihamye muri urugero rwiza muzatuma niyo vulnerability yacu itazabaho kuko iyo tubakeneye umusanzu iyo tubakeneyeho ubwitabire kugira ngo dukore ibikorwa murabiduha president rero ufite ingabo rwose kuri plan mufite strategy gusa zo kugira ngo mutugereho singombwa kandi yuko tuburo bwinshi oya nje nshigikira ko abantu bake bashobora gukora igikorwa noneho nabandi nabo bakavuga ngo natwe turaje murakoze murakoze Karori abisobanuye neza Karori abisobanuye neza n'ubundi nk'usanzwe gukora ibyo bita capacity building muri kiriya kigo bijyanye no kongerera ubushobozi abakozi ariko ntabwo turi vulnerable nk'uko president yabivuze ubundi mbere hari ibyiciro by'amashuri iyo warangiza secondaire bavugaga kubaye injijuke warangiza kaminuza bakavuga kubaye impuguke warangiza masters bakavuga kubaye inzobere warangiza PhD akaba ari utwo twita intiti cyangwa sinararibonye muri za professor ndakeka ko JRG ni umuryango w'abanyeshuri barokotse genocide barangije kaminuza cyo cyiciro turi muri cya cyiciro cy'impuguke ibyibanze turabifite ndumva rero ntabwo twakagombye kuba vulnerable people ahubwo icyo tugomba guhindura gusa ni mindset kurenga tukamenya meaning ya survivorship tukarenga bya bindi ko twarokotse tukumva ko natwe dushoboye ibyo ndabibabwira kuko twabivuze cyane mu muganura mbere umuntu yararebaga niba nize secondaire sinzi ko nziga kaminuza niba urangije kaminuza sinzi ko nzakomeza ku bwanjye ntabwo nigeze ntekereza cyane cyane kaminuza ariko naje kuyiga nyuma mbona nshobora no kuziga ibindi kugera no kuri za PhD na professor why not kubera iki bya myumvire twarayirenze ubu ngubu iyo umuntu ari umwarimu muri kaminuza cyangwa se uri umuganga abarwayi bagusaba appointment kugira ngo umuboneke uba wumva ko hari abantu bagukeneye nyamara mbere numvaga nta muntu ushobora kunkenera kuko nta kintu mfite ariko ubu ngubu abantu barenze cya cyiciro cy'impuguke mwakagombye kurenga ya mentalité yo kurokoka gusa ahubwo tukumva ko dushoboye tukagera ikirenge mu cy'abandi tugakompeta tugatsinda turi abambe murakoze barakoze Claire yambwiye ko yari yabikomojeho ubwo turasoje mbere yuko tuva hano twavuze ku muganura tuvuga imiryango tuvuga ibyaduhize ariko n'ibyagezweho byo kwishimira ingaruka za genocide zirahari ziracyahari yewe zanakomeza ariko icyiza nuko natwe duhari tugihari kandi tuzakomeza yaba twebwe yaba bo tubyara abahangana n'izo ngaruka bazahoraho niyo mpamvu dufite uruhongore mu kanya baza kuza hangaha ikindi dufite imiryango mikeya yatoranyijwe ku bw'umwanya iza kutuganiriza mu gihe gikurikiye ibyo yagiye igerageza guhangana nabyo n'uburyo yabigezeho by'abahanga bita lesson learned cyangwa se mu zindi ndimi amasomo yo gukuramo ndangize rero nshimira abapanelists cyangwa se abavandimwe bacu baje kutuganiriza mu ncamake bagenda batubwira ingingo zimwe na zimwe zibanze kugira ngo umuntu akore umuganura ariko mu rwego rusange ndashimira audience ndashimira buri muntu wese uri hano wateze amatwi tuzi ko mufite ibitekerezo ku bw'umwanya w'igihe twumvikanye ko tubitangira hamwe mu mwanya w'ibitekerezo utaroyi wa nonaha nyuma yuko izo famiye zigize icyo zitugezaho
rero ndagira ngo mufashe gushimira aba batumirwa bacu badusangije ku bwenge bwabo ndaza gusaba mbere yuko wenda tuza gutaha dufite nabakuru bacu baturuta bafite nabo ashobora gukenera ijambo akagira icyo avuga dufite ababyeyi bacu dufite nabashyitsi bicaranye na Beyahari ahirya abo twita intore za Geography ni intore zo mu Bufaransa na bavandimwe nabo turaza kubaha umwanya badusuhuze ubwo nagira ngo nkoreshe igihe cya perezida nkicaye aha ngaha hanyuma nanjye nsubire kwicara hariya nk'abatumirwa murakoze.